Shalom shalom, Yesu ashimwe cyane. Ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane ko ikiturinze, Imana ihabwa icyubahiro, izina ryayo rishimwe hejuru. Nongeye gushima Imana none muri aka kanya keza iduhaye kuba tukiri bazima, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Turakomeje rero na gahunda yacu, mbaha ikaze nanone kandi turakomeje na gahunda yo gusoma ijambo ry'Imana. Twatangiye Yohana, igitabo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igitabo cyiza cyane kirimo amagambo meza rwose. Ubu rero tugeze ku gice cya 10, nicyo tugiye gukomerezaho. Igice cya 10 kiravuga ngo umwungeri mwiza. Ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, uwo aba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramugururira, kandi intama zumva ijwi rye. Ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere. Intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizamukurikira, ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacira uwo mugani, ariko ntibamenya ibyo yababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko ari jye rembo ry'intama. Abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvise. Ni jye rembo, umuntu niyinjira muri jye azakizwa. Azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Amen. Umujura ntazanywa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. Ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone bwinshi. Amen. Ni jye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite, kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga. Isega rikazifata rikazitatanya, kuko ari uw'ibihembo, arahunga ntiyite ku ntama. Ni jye mwungeri mwiza, kandi menya izanjye zikamenya, nk'uko data amenya nanjye nkamumenya, kandi mpfira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo, nazo nkwiriye kuzizana. Amen. Zizumva ijwi ryanjye, kandi zizaba umukumbi imwe, zigire umwungeri umwe. Igituma data nkunda ni uko ntanga ubugingo bwanjye ngo mbusubirane. Ntawubunyaka, ahubwo mbutanga ku bushake bwanjye. Nshobora kubutanga kandi nshobora kubusubirana, kuko iryo ari ryo tegeko nategetswe na data. Amen. Abayuda bongera kumupfa ku bw'ayo magambo. Benshi muri bo baravuga bati, afite dayimoni kandi yasaze, muramwumvira iki? Abandi bati, ayo magambo si ay'utewe na dayimoni. Mbese dayimoni yabasha guhumura impumyi? Sukora. Umurongo wa 20 ku gice cya 10 aravuga ngo Yesu ahamya ko ari umwe na se, abayuda bashaka kumwica. Icyo gihe hari umunsi mukuru wo kwibuka kwezwa k'urusengero rw'i Yerusalemu, kandi hari no mu mezi y'imbeho. Yesu agendagenda mu rusengero mu ibaraza ryitwa irya Salomo. Abayuda baramugota, baramubaza bati, uzageza he kutuyoberanya? Niba uri Kristo utwerurire. Yesu arabasubiza ati, narababwiye ariko ntimwizera, kandi n'imirimo nkora mu izina rya data nayo irampamya. Ariko ntimwizera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose. Kandi ntawuzazivuvunura mu kuboko kwanjye. Data wazimpaye aruta bose, ntawubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa data. Jyewe na data turi umwe. Amen. Abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere. Yesu arababwira ati, naberetse imirimo myinshi myiza yavuye kuri data. Noneho ni uwuhe murimo muri yo ubatera kuntera amabuye? Abayuda baramusubiza bati, kubw'imirimo myiza ntitugutera amabuye, ahubwo tuguhora kwigereranya, kuko uri umuntu ukigira Imana. Yesu arabasubiza ati, ntibyanditswe mu mategeko yanyu ngo navuze ngo muri Imana? Nuko ubwo yabise Imana, ab'ijambo ry'Imana ryajeho kandi ibyanditswe bitabasha gukuka, mubwirira iki uwo data yejeje
akamutuma mu isi muti wigereranyije kuko navuze nti ndi umwana w'Imana, niba ntakora imirimo ya data ntimunyizere, ariko ninyikora nubwo mutanyizera mwizere imirimo ubwayo, kugira ngo mumenye neza ko data ari muri jye nanjye nkaba ndi muri data. Nuko bongera gushaka kumufata ariko abava mu maboko. Avayo yongera kujya hakurya ya Yorodani aho Yohana yabatirizaga bwa mbere agumayo. Abantu benshi baza aho ari baravuga bati Yohana nta kimenyetso yakoze, ariko ibyo Yohana yavuze kuri uyu byari iby'ukuri byose. Benshi bamwizererayo. Amen. Igice cya 11 haraga ngo Yesu azura Lazaro. Hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya, ikirorero cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Umusaza w'uwo ni Lazaro wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati databuja uwo ukunda ararwaye. Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si yo kumwica ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Yesu yakundaga Marita na mwene se na Lazaro. Nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yari ari. Maze iyo minsi ishize abwira abigishwa be ati dusubire i Yudaya. Abigishwa baramubaza bati mwigisha, amambere Abayuda bashatse kuguterera amabuye none usubiyeyo? Yesu arabasubiza ati mbega umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara kuko haba habona, ariko ugenda nijoro arasitara kuko haba hatabona. Avuze atyo aherako arababwira ati inshuti yacu Lazaro irasinziriye ariko ngiye kumukangura. Abigishwa baramubwira bati databuja niba asinziriye azakira. Nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwa Lazaro, ariko bo batekereza yuko avuze gusinzira kw'ibitotsi. Yesu niko kuberurira ati Lazaro yarapfuye. Nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari mpari, kugira ngo noneho mwizere. Nimuze tujye aho ari. Toma witwaga Didumo abwira abigishwa bagenzi be ati natwe tugende dupfane nawe. Yesu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro. I Betaniya hari bugufi bw'i Yerusalemu nka sitadiyo 15. Nuko Abayuda benshi bari baje kwa Marita na Mariya kubahumuriza kuko musaza wabo yari yarapfuye. Marita yumvise ko Yesu aje ajya kumusanganira. Ariko Mariya asigara yicaye mu nzu. Marita abwira Yesu ati databuja iyaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye, kandi n'ubu nzi yuko ibyo usabye Imana byose Imana izabiguha. Yesu aramubwira ati musaza wawe azazuka. Marita aramubwira ati nzi yuko azazuka mu muzuko ku munsi w'imperuka. Amen. Yesu aramubwira ati nigiye kuzuka n'ubugingo. Amen. Unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Amen. Kandi umuntu wese ukiriya unyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Aramusubiza ati ye databuja nizeye yuko uri Kristo umwana w'Imana ukwiriye kuza mu isi. Amaze kuvuga ibyo aragenda ahamagara mwene se Mariya rwihishwa aramubwira ati umwigisha yaje araguhamagara. Abyumvise ahaguruka vuba aramusanga. Icyakora Yesu yari atarasohora mu kirorero, ahubwo yari akiri aho Marita yamusanze. Abayuda bari bari kumwe na Mariya mu nzu bamuhoza. Babonye uburyo yahagurutse vuba asohoka baramukurikira, batekereza ko agiye mu gituro kuririrayo. Mariya ageze aho Yesu ari amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye aramubwira ati databuja iyaba wari hano umusaza wanjye ntaba yarapfuye. Yesu amubonye arira n'Abayuda bazanye nabo barira, asuhuza umutima arawuhagarika. Arababaza ati mbese mwamushyize he? Baramusubiza ati databuja ngwino urebe. Yesu ararira. Abayuda baravuga bati dore ye nimurebe uburyo yamukundaga. Ariko bamwe muri bo baravuga bati uyu ko ahumura impumyi ntaba yarabashije kubuza n'uyu ntapfe. Yesu yongera gusuhuza umutima agera ku gituro. Cyari isenga ishizweho igitare ku munwa. Yesu arababwira ati nimukureho igitare. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi 4. Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana? Nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati data ndagushimye kuko unyumvise. Amen.
ubwanjye nari nzi yuko unyumva ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye ku bw'aba bantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Uwari upfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati, nimumuhambure mumureke agende. Amen, amen, amen. Umurongo wa 45 ku gice cya 11 havuga ngo abayuda bajya inama yo kwica Yesu. Nuko benshi mu bayuda bari baje kwa Mariya babonye icyo yakoze baramwizera, ariko abandi muri bo bajya ku bafarisayo bababwira ibyo Yesu yakoze. Abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranya urukiko barabazanya bati, tugire dute ko uwo muntu akora ibimenyetso byinshi? Nitumurekera dutya bose bazamwizera, kandi abaroma bazaza barimbura umurwa wacu n'ubwoko bwacu. Ariko umwe muri bo witwaga Kayafa, kandi wari umutambyi mukuru muri uwo mwaka, arababwira ati, ntacyo muzi. Mbese ntimutekereza yuko ari byiza ku bwacu ko umuntu umwe yapfira abantu kuruta ko ubwoko bwose bwarimbuka? Ibyo ntiyabivuze ku bwe, ahubwo kuko yari umutambyi mukuru muri uwo mwaka, yahanuye yuko Yesu yenda gupfira ubwo bwoko. Ariko si ubwo bwoko bwonyine, ahubwo no kugira ngo abana b'Imana batatanye abateranirize hamwe. Bahera uwo munsi bajya inama zo kumwica. Nuko Yesu ntiyaba akigenda mu bayuda ku mugaragaro, ahubwo avayo ajya mu gihugu kiri bugufi bw'ubutayu mu mudugudu witwa Efurayimu, agumanayo n'abigishwa be. Kuko Pasika y'Abayuda yendaga gusohora, benshi bava mu gihugu barazamuka bajya Yerusalemu, Pasika itarasohora ngo biyize. Bashaka Yesu babazanya bahagaze mu rusengero bati, mbese mutekereza mute? Ntazaza hano mu minsi mikuru? Ariko abatambyi bakuru n'abafarisayo bari bategetse yuko umuntu namenya aho ari abibamenyesha bakamufata. Igice cya 12 havuga ngo Yesu asigwa amavuta na Mariya. Nuko hasigaye iminsi 6 Pasika ikaba, Yesu ajya i Betaniya aho Lazaro uwo Yesu yazuye yabaga. Bamutekeraho ibyo kurya bya nijoro. Marita arahereza, kandi na Lazaro yari umwe mu bicaranye na Yesu basangira. Mariya yenda igice cy'itanzira y'amavuta meza nk'amadahano y'agati kitwa narada y'igiciro cyinshi cyane, ayasiga ku birenge bya Yesu abihanaguza umusatsi we. Inzu yose itamamo ayo mavuta. Nuko Yuda Isikariota, umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira, aravuga ati, niki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene? Icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo nuko yari umujura, kandi ari we wari ufite umufuka w'impiya akiba ibyo babikagamo. Yesu aravuga ati, nimumureke ayabikire umunsi nzahambwa, kuko abakene muri kumwe n'abiteka, ariko jyeweho ntituri kumwe iteka. Abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari baraza, icyakora si ku bwa Yesu gusa, ahubwo no kugira ngo barebe na Lazaro yazuye. Nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe, kuko Abayuda benshi babavagamo kubwe bakizera Yesu. Umurongo wa 12 ku gice cya 14 ngo Yesu ajya i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Bukeye bwa abantu benshi bari baje Yerusalemu gutegereza iminsi mikuru, bumvise ko Yesu azayo, benda amashami y'imikindo bajya kumusanganira, batera hejuru bati Hoziyana, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, niwe mwami w'Abisiraheli. Yesu abonye icyana cy'indogobe acicaraho, nk'uko byanditswe ngo, witinya mukobwa w'i Siyoni, dore umwami wawe araje, ahetswe n'icyana cy'indogobe. Ibyo abigishwa be ntibabimenye bwa mbere, ariko rero Yesu amaze guhabwa ubwiza bwe, nibwo bibutse ibyo ko byanditswe kuri we, kandi ko ariko bamugenjeje. Nuko ba bantu bari kumwe nawe, ubwo yahamagaraga Lazaro ngo ave mu gituro akamuzura, bamubera abahamya. Kandi nicyo cyatumye abantu benshi bajya kumusanganira, kuko bumvise ko yakoze icyo kimenyetso. Nuko abafarisayo baravugana bati, murarora yuko murushwa n'ubusa, dore rubanda rwose ruramukurikiye. Umurongo wa 20 ku gice cya 12 havuga ngo abagiriki bashaka kureba Yesu.
Hari abagiriki mu baje gusenga mu minsi mikuru, basanga Filipo w'i Betsaida y'i Galilaya, baramwinginga bati, mutware turashaka kureba Yesu. Filipo araza abibwira Andereya na Filipo nabo baraza babibwira Yesu. Yesu arabasubiza ati, igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe. Ni ukuri ndababwira yuko iyo akabuto k'ishaka kataguye hasi ngo gapfe, kagumaho konyine, ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi. Ukunda ubugingo bwe arabubura, ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho. Umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Amen. None umutima wanjye urahagaze, kandi navuga iki? Nti, Data nkiza undokora iki gihe, kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. Data ubahiriza izina ryawe. Nuko ijwi rivugira mu ijuru riti, ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Amen. Abantu bahagaze aho baryumvise baraga bati, ni inkuba. Abandi bati, ni marayika uvuganye nawe. Yesu arabasubiza ati, iryo jwi ntirije ku bwanjye, rije ku bwanyu. Ubu urubanza rw'ab'isi rurasohoye, ubu umutware w'ab'isi abaye igicibwa. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Ibyo yabivugiye kugaragaza urupfu yendaga gupfa urwo ari rwo. Rubanda baramusubiza bati, twumvise mu mategeko ko Kristo azagumaho iteka ryose. None ni iki gitumye uvuga ngo umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa? Ese uwo mwana w'umuntu ni nde nyine? Yesu arababwira ati, hasigaye umwanya muto umucyo ukiri muri mwe. Nimugende mugifite umucyo butabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mu mwijima atamenya iyo ajya. Mwizere umucyo mugifite umucyo, kugira ngo mube abana b'umucyo. Yesu amaze kuvuga atyo aragenda arabihisha. Nubwo yakoreye ibimenyetso byinshi bingana bityo imbere yabo, ntibamwizeye. Kugira ngo ijambo ry'umuhanuzi Yesaya risohore, iryo yavuze ngo, mwami, ninde wizeye ibyo twumvise? Kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Nicyo cyatumye badashobora kwizera, kuko Yesaya yongeye kuvuga ati, yabahumye amaso ibanangira imitima, ngo be kurebesha amaso no kumenyesha imitima, bagahindukira ngo mbakize. Ibyo byavuzwe na Yesaya, kuko yabonye ubwiza bwa Yesu akamuvuga. Amen. Nyamara mu batware nabo benshi baramwizeye, ariko ku bw'abafarisayo ntibabyerura ngo badacibwa mu isinagogi, kuko bakundaga gushimwa n'abantu kuruta gushimwa n'Imana. Yesu aravuga cyane ati, unyizera sijya aba yizeye, ahubwo aba yizeye uwantumye. Numbonye ababonye uwantumye. Naje mu isi ndi umucyo, kugira ngo unyizera wese ataguma mu mwijima. Ariko umuntu niyumva amagambo yanjye ntayitondere, sijye umuciriyeho iteka, kuko ntazanywe no gucira abari mu isi yo iteka, ahubwo naje kubakiza. Unyanga ntiyemera amagambo yanjye afite umuciraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka ku munsi w'imperuka. Sinabivuze ku bwanjye, ahubwo Data wantumye niwe wantegetse ibyo nkwiriye kuvuga n'ibyo nkwiriye kwigisha. Nanjye nzi yuko itegeko rye ari ryo bugingo buhoraho. Nuko rero ibyo mvuga mbivuga uko Data yabimbwiye. Amen. Igice cya 13 haraga ngo Yesu yoza ibirenge by'abigishwa be. Umunsi wa Pasika utarasohora, Yesu amenya yuko igihe cye gisohoye cyo kuva mu isi agasubira kuri se. Urukundo yakunze abe bari mu isi nibwo yakomeje kubakunda kugeza imperuka. Amen. Bakirya ibyo kurya bya nijoro, Satani yari yamaze koshya umutima wa Yuda Isikariota mwene Simoni ngo amugambanire. Yesu amenye ko se amweguriye byose, kandi ko yavuye ku Mana, kandi ko asubira kuri yo, ahaguruka aho yariraga, yiyambura umwitero, genda igitambaro aragikenyeza. Ahera ko asuka amazi ku mbehe, atangira koza ibirenge by'abigishwa no kubihanaguza igitambaro akenyeje. Nuko yegera Simoni Petero nawe aramubaza ati, Databuja, ni wowe unyoza ibirenge? Yesu aramusubiza ati, ibyo nkora ubu ntubizi,
ariko uzabimenya hanyuma. Petero aramubwira ati reka ntago nzemera na hato ko unyoza ibirenge. Yesu aramusubiza ati nintakoza ntacyo tuzaba duhuriyeho. Simoni Petero aramubwira ati databuja, noneho ntunyoze ibirenge byonyine, ahubwo unyuhagire n'amaboko umese n'umutwe. Yesu aramubwira ati uwuhagiwe nta kindi agomba keretse koga ibirenge ngo abe aboneye rwose. Namwe muraboneye, ariko si mwese. Icyatumye avuga ati ntimuboneye mwese nuko yarazi uri bumugambanire uwo ari we. Nuko amaze kuboza ibirenge yambara imyenda ye, arongera aricara arababaza ati aho mumenye icyo mbagiriye? Munyita shobuja n'umwigisha. Ibyo mubivuga neza kuko ariko nzi koko. Nuko rero ubwo mbogeje ibirenge kandi ndi shobuja n'umwigisha, niko namwe mukwiriye kubyozanya. Mbahaye icyitegererezo kugira ngo mukore nk'uko mbakoreye. Ni ukuri ndababwira ko umugaragu ataruta shebuja, kandi intumwa itaruta uwayitumye. Nimumenye ibyo murahirwa niba mubikora. Simbavuze mwese kuko nzi abo natoranyije, keretse ko ibyanditswe bikwiriye gusohora ngo urya ibyo kurya byanjye niwe umbangiriye umugeri. Dore ubu mbibabwiye bitari byaba, kugira ngo nibiba muzizere ko ndi we. Ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese wemera uwantumye ari jye aba yemeye, kandi unyemera aba yemeye n'uwantumye. Amen. Umurongo wa 21 ku gice cya 13 ngo Yuda Iskariyota ava mu bandi. Yesu amaze kuvuga atyo ahagarika umutima arahamya ati ni ukuri ndababwira yuko umwe muri mwe ari bungambanire. Abigishwa bararebana kuko batari bazi uwavuze uwo ari we. Hariho umwe mu bigishwa be wari wiseguye igituza cya Yesu bafungura. Uwo ni wa wundi Yesu yakundaga. Simoni Petero aramurembuza aramubaza ati umubaze uwo avuze uwo ari we. Uwo ahengamira inyuma aho yari ari mu gituza cya Yesu aramubaza ati databuja ninde? Yesu aramusubiza ati uwo ndi bukoreze inogo nkayimuha niwe uwo. Nuko akojeje inogo arayenda ayiha Yuda Iskariyota mwene Simoni. Hanyuma yo guhabwa iyo nogo nibwo Satani yamwinjiyemo. Nuko Yesu aramubwira ati icyo ukora gikore vuba. Ariko nta n'umwe mu bari bicaye basangira nawe wamenye icyatumye amubwira atyo, kuko Yuda yari afite umufuka w'impiya. Nicyo cyatumye bamwe bakeka yuko Yesu yamubwiye ati genda ugura ibyo dushaka kurya ku munsi mukuru, cyangwa ati gira icyo uha abakene. Nuko Yuda amaze kwakira inogo muri ako kanya arasohoka, kandi hari nijoro. Umurongo wa 31 ku gice cya 13 ngo itegeko rishya ryo gukundana. Amaze gusohoka Yesu aravuga ati noneho umwana w'umuntu arubahirijwe, kandi Imana nayo yubahirijwe muri we. Kandi Imana ubwo yubahirijwe muri we, nayo izamwubahiriza muri yo ubwayo, kandi izamwubahiriza vuba. Bana bato, ndacyari hamwe namwe umwanya muto. Muzanshaka kandi uko nababwiye Abayuda nti aho njya ntimubasha kuhajya, namwe niko mbibabwira ubu. Ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko nabakunze, muba ariko namwe mukundana. Amen. Ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye nimukundana. Amen. Umurongo wa 36 ku gice cya 13 ngo Yesu avuga ko Petero ari bumwihakane. Simoni Petero aramubaza ati databuja urajya he? Yesu aramusubiza ati aho njya ntubasha kunkurikira ubu, ariko uzankurikira hanyuma. Petero aramusubiza ati databuja icyambuza kugukurikira ubu ni iki? Ko nzanagupfira? Yesu aramusubiza ati uzampfira. Ni ukuri ndakubwira yuko inkoko itaza kubika utaranyihakana gatatu. Igice cya 14 haga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Amen. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabe, kandi aho njya inzira murayizi. Tom aramubwira ati databuja ntituzi aho ujya, inzira twayibwirwa n'iki?
Yesu aramubwira ati nigenzera n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye yaba mwaramenye muba mwaramenye na data uhereye none muramuzi kandi mwamurebye. Amena. Filipo aramubwira ati databuja twereke data wa twese biraba bihagije. Yesu aramusubiza ati nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data. Niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba muri jye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye ahubwo data uguma muri jye ni ukora imirimo ye. Nimunyizere mwemere ko ndi muri data na data akaba muri jye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Nukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora niyirutsa kuko njya kwa data. Kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Amen. Amen. Umurongo wa 15 ku cyari 14 ngo Yesu abasezeranya kuboherereza umwuka wera. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Amen. Sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzaza aho muri. Hasigaye umwanya muto ab'isi ntibabe bakimbona, ariko mwebweho muzambona kuko ndiho namwe muzabaho. Uwo munsi muzamenya ko ndi muri data namwe mukaba muri jye nanjye nkaba muri mwe. Ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda kandi unkunda azakundwa na data. Amen. Nanjye nzamukunda mwiyereke. Yuda utari Isikariyote aramubaza ati databuja bibaye bite ko ugiye kutwiyereka ntiwiyereke ab'isi? Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda tuzaza aho ari tugumane nawe. Amen. Ariko utankunda ntiyitondera amategeko yanjye, kandi iryo jambo mwumvise si ryanjye ahubwo ni rya data wantumye. Amen. Igitabo cya Yohana rwose ndagikunze cyane. Umurongo wa 25 ku gice cya 14 ngo Yesu asezera abigishwa be. Ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe, ariko umufasha ari we mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose abibutsa ibyo nababwiye byose. Mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Amen. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Mwumvise ko nababwiye nti ndagenda kandi nzagaruka aho muri. Yaba mwankundaga muba munejejwe nuko njya kwa data kuko data anduta. Nuko rero mbibabwiye bitaraba ngo ubwo bizaba muzizere. Sinkivugana namwe byinshi kuko umutware w'iyi si aza kandi ntacyo mfiteho, ahubwo nkora uko data yantegetse kugira ngo ab'isi bamenye ko mukunda, munkunda. Nimuhaguruke tuve hano. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Twasomye igice cyiza cyane cya Yohana kitubwira uburyo Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, ko ntawe ujya kwa data atamunyuze. Uwizera Yesu nyine ababaye umwana w'Imana. Rero Yesu ashimwe cyane. Tugiye kugarukiriza hano. Imana ibahe umugisha.